Akose man, reka mbibarize akantu kamwe. Ubu uyu mujama ni iki cyatumye abura izi nzoga zingana kuno, akadutumira akadukoranya hano? Ubu ni ibiki yakoresheje aha ngaho? Uriya mujama afite amafaranga, nushaka reke kubitinda, wasanga nyine ari ya mafaranga ashaka kutunyanyagiza. Oya nanjye ndabizi man, reba inzoga zose yaguze, buriya wasanga ahubwo yakoze nka anniversaire. Anniversaire? Anniversaire si uriya ni urukwavu ko ejo bundi yayikoze akoresha mu kwezi kumwe. Ako si anniversaire yatuma inzoga zingana kuno ugatumiza abajama nkatwe bo b'ibihangange. Ariko iki kijama gishobora kuba cyasinze man. Iki kijama kikunywa kinywa amazi, ngareba reba ahantu inzoga kise kigezaga akanya kandi kimaze amacupa atatu. Ntabwo nasinze, ntabwo nyatsinda. Ntabwo se reba utasinze akane kangahe? 24 wowe. Iki kijama ngo kitasinze ahubwo cyaboze. Nambere aho ntabwo cyasinze ahubwo we wanaboze. Reka mbibura akabanga, reka mbibura akabanga. Tunywemo amazi. Tunywemo. Musaza yaturemeye. Ariko menye ikintu yakoze, murakizi? Yaba yakoze. Ntabwo nyisi. Rujama rwasinze. Nababeshyera man. Rujama rwasinze man. Uragushakira icyumba araramo hano ahubwo wowe. Ko ntabwo abasha gutaha. Nsanze mu inzoga njye ntabwo nyatsinda. Aha, iyo mujama yasinze man, nkubaze ikibazo ugisubize mite nkuhebe. Mbwira se. Papa Bebe yabyaye abana batanu. Umwana wa mbere amwita 1, undi mwana amwita 2, undi mwana amwita 3, undi mwana amwita 4, ubwo wa gatanu yitwa nde? Uwa gatanu yitwa Gorilla. Ayo mashini abivuga ki? Uri ikigogi wowe. Musubize. Yitwa ngo iki? Ako se kakubaza ikibazo. Ubundi warize, urateganya kwiga cyangwa uziga? Sha nigaga ikigoroba abandi bize igitondo. N'icyo gitondo ntacyo wize. Reka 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 jama. Ariko se yaje akatubwira. Uwa gatanu yitwa Bebe. Yitwa Bebe. Reka musobanurire. Kuko yitwa Papa Bebe, wari kuba wahise wiyumvisha ko afite umwana witwa Bebe. Ariko usiko nibyo, ariko nari ngiye guhakana. None se asubuje umunga yihe mwana? Jumongo. Jumo. We Jumongo pati. Ngiye kujya mu kazi. Abasaza abasaza abasaza. Jumongo. Meze neza. Musangiye. Umuhungu wanjye ndabemera kabisa. Biracamo. Cyo kunywa ntabwo kirashira se. Bwana twanyweye ntako tutagize. Gusa ikibazo turi kwibaza, jama yacu waguze inzoga zingana gutya kubera iki? Icyo kibazo baje ni. Ni anniversaire wakoze se? Oya yapfuye ntabwo ari anniversaire, ariko reka maze kuganiriza so. Abizi inshuti zanjye za hafi ndabemera. Ntacyo nakora n'abategura kumva. Ntazakora ikikwe, ntazagikora. Mugomba kubategura, sibyo? Iyo nagize anniversaire ni muba muhari. Cyo kunywa ni mukibona. Basangira genda. Sana. Umunguru wa mbere. Kumva rero banika banjye. Ahantu hose tuba turi kumwe. Muri inshuti magana. Se mubizi? Sana. Cheers, reka se. Yaza umusaza. Yewe umuhungu. Tunywe. Niyo mpamvu nafashe icyemezo. Muribuka ko iyo turi kumwe mu muhanda, iyo tugiye ahantu hirya no hino, tubona umukobwa ukagenda umeze gutyo ukirinda kwikubita muri rigoro. Njye nafashe icyemezo, nta kikwenekanye, ariko umwana ntamusanye. Cyakora Musaza. Cyakora cyo wanabyambaye. Aho hantu. Genda kwenda. Umwana njye ndamufite hano. Aha reko nkebaze impamvu wambaye ishati wa tipe. Aya se iyo shati ni yawe nako Reka mbabwire, inzoga zabanza kuba nyinshi, ushobora kuba yasinze. Sasa reka mbabwire, mugiye ngiye kumuzana mubereke. Nta kindi gikwe nateganyaga, niyo mpamvu nashyize ifunguro hano, mpamagara abantu banjye nk'amaniga yanjye nk'amaji, igikwe tugisoreze hano twiserevurire, ubundi aho urugero mugomba kugenderamo muri Afurika yose no hanze mugomba kugendera ku gikwe nk'iki ngiki. Mukazana icya mbere reka n'icyo kunywa. Si mwanyweye? Twanyweye. Babongere se? Watodobetse kabisa bro. Okay, reka nzane umugore wanjye Ahubwo se- mubereke. Ngo? Ahubwo se waba ugihagaze aho ngaho utaramuzana, ugakwiye kuba wamugije aha ngaha turi Reka kumwe. muzane umugore mwiza ikibasumba kuri isi ya Rurema, niwe wa mbere. Reka kudutinza. Chérie. Nta mwana sha. Nizo nzoga zerekana. Kibasumba. Kibasumba. Aya ni amaji yanjye, abo bose ureba hano ni amaji yanjye. Kumva Kibasumba, ndamukunda uyu nguyu, ndamwemera, ukumva ndamukunda sana, uri kumva? Uyu muramubona ni uwa mbere muri Afurika, Ku isi yose. Ni uwa kabiri, naho ushobora kuba uwa mbere. Ni uwa mbere ku isi yose. Chérie wanjye rero, aya ni amaji yanjye, nagira ngo mbakwereke ejo mutazahura hirya bakagutera ibuye. Amaji yanjye rero nagira ngo dufate ifunguro tumwe, nikashira bazana irindi, murabizi, mubizi se? Rwose. Akantu kari tunywe igikwe ni iki, ndagikoze namwe mbahaye urugero kwisa igikwe, nta kindi gikwe, igikwe ni iki. Ni iki? Ako nushaka gafate man hasiga. So rero muramubona, ntawe bahura ngo amukubite ibuye cyangwa ngo amutere ibiza ari mu modoka, sibyo chérie? Kugira ngo perezida abantu bose b'abashyitsi banjye, nagira ngo usubire mu tuma wari urimo, nta kibazo turi twinjiye mu mwanya wawe, sibyo? Kandi twishimye. Hano wanjye ndamukunda. Warebye neza kabisa. Aho umugore wanjye ni ikibazo. Narebye bya bintu byanyu mwirirwamo hano ku muhanda, umupira cyangwa umupira birana kubisa ishoti. Ngiye kuba papa w'abana sha. Adutsinze mu nzu yanjye kabisa. Oya, nibyo ariko reka ndi umusirimu sha. Akwiye kumujama. Ariko mana yanjye, uyu mujama, ariko amabwiriza ukuri, uyu mujama ntabwo bari ubukwe. None se Nyamagabe yashatse umugore arantumira ndanywa, Gicumbi arantumira ndanywa, i Musanze arantumira ndanywa. None se uyu mujama kamaze kuntumira mu burere 18, hasigaye uturere 12, ubwo izi nzoga zose, ubwo bivuze ko n'ejo buriya azampamagara ngo tujye kunywa ahandi. Ntabwo umukobwa mwiza uhuye n'ishyano. Uyu mujama ntabwo ashatse umugore, ahubwo agiye kuzajya abangurira. Ariko man, reka mbabwize ukuri, twese turi amaniga, twakuriye mu makarite duteka amarunomo, sibyo? Ariko aho tugeze turabyemeranywaho neza nta gihe. Ariko rero dufate nk'iminota nk'ibiri dutekereze kuri uriya mukobwa, dutekereze kuri ibi bintu by'uyu mujama utarigeze aduteguza ibi bintu akaba adutunguye bigeze aha ngaha. Usibye kunteza abantu, unteza amaji yanjye, madamu nawe ari hano muri salo, ubu aramutse yumvise ibyo bintu uri kuvuga, njye bazi ko ndi umusitari, n'icyama nk'ibitambo tugiye guhura, wateza kundabuza amaso, kandi ndakwemera. Asema wowe utekereza uvuga kwe, we niyo ushaka uri kunteza abantu, igabanya uri kunteza madamu, wowe utekereza uvuga amana, wajya ubitekereza mu mutima, ntutekereze uvuga amana, ariko nawe uri kundaburiza, siko murana ibirori ariko njyewe mama. Ntanjye buriya natekereje nsanga uriya n'umujama muzi, ko nzi ko twabanye muri ghetto ari imfizi ya karitsiye, none iki gitekerezo yagikuye hehe? Noneho yaba yabaye umuntu muzima. Naho mwese ndagiye. Ndakura. Ntabwo njya abana n'imfizi, mbana n'umugabo we uzaca inama. Barakubeshye. Hanyuma ukurikira umugaru. Chérie, chérie, chérie.